Ubwo hibukwaga Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 mu cyahoze ari Komine Mugesera, ubu ni mu mirenge ya Zaza, Mugesera na Karembo mu karere ka Ngoma, kuri uyu wa kabiri hagaragajwe uburyo jenoside yateguwe kandi igashyirwa mu bikorwa muri aka gace. Uyu ni Habimana Jean de Dieu, umwe mu bahigwaga muri jenoside. Mu rwego rwa komine ya Mugesera, ariho habarizwa ino mirenge turi, bakora nabo ikipe mpuzabikorwa nk'uko gitifu yabikomojeho. Hari abo yavuze, harimo Leopold yari burugumesitiri. Uyu Leopold yagendaga mu tugari areba abantu ngo abazane, aborohereze mu nzira kugira bageze hano ku isemineri, kugira baze kubafatira, kubabonera hamwe bitabagoye. Ubwo habaga n'abaparimehutu nka Yasi Kamonyo, Habimana Kirizani bitaga Ruhina, Ruhina Abatutsi, n'abasista ba burugumesitiri icyo gihe hari Gatabazi, hakaba n'undi witwa Ndizeye André. Abo bose bari bashinzwe noneho guhuza ibikorwa muri iyi mirenge turimo uko ari itatu, ibikorwa by'ubwicanyi. Umuyobozi w'akarere ka Ngoma wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu, Mapambano Nyiridandi Siriya, wifatanyije n'Abanyezaza mu gikorwa cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, yasabye abaturage kwirinda ingengabitekerezo ya jenoside no gutanga amakuru ku muntu wese waba uzi ahari imibiri itarashyingurwa. Kugira ngo mu byavugiwe aha ngaha harimo ubutumwa bwinshi bwatanzwe, dukangurira Abanyarwanda bose kwirinda kugira ingengabitekerezo ya jenoside, cyane cyane muri iki gihe turimo kubona ushobora kugenda ukajya kubwira amagambo asesereza cyangwa se akomeretsa uwacitse ku icumu muri iyi minsi nyuma y'imyaka 28. Mu by'ukuri ntabwo bikwiye, ntabwo bikwiye. Kandi nongere kwibutsa yuko bihanwa n'amategeko. Amategeko y'igihugu cyacu ahana ingengabitekerezo ya jenoside, ari nabyo twongera gusaba yuko umuntu wese waba ufite amakuru aho ariho hose natubwire, abwire ubuyobozi, abwire inzego z'umutekano ati: "Mfite amakuru ko aha n'aha hari umubiri w'abazize jenoside yakorewe Abatutsi 94." Ariko kandi niba ufite n'ubwoba, nubwo ntacyo binatwaye iyo utanze amakuru, ahubwo turagushimira. Andika n'agapapuro ugashyira ahantu hagaragara, hanyuma nikamara kuboneka twe turaza kumenya uburyo dukurikirana aha hantu waturangiye, hanyuma tubashyingure nabo mu cyubahiro kibakwiye. Urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Zaza kuri ubu rushyinguyemo imibiri y'Abatutsi barenga 12,000, akaba ari Abatutsi baguye mu cyahoze ari Komine Mugesera.